Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese aho tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu ni kenshi nagiye mbabwira yuko tugomba kuba turi kumwe iminsi myinshi ndetse tugendana nkuko twabyiyemeje kubaha amakuru ndetse byanze bikunze haba turi bazima twaba turwaye tukiyaranja byanze bikunze tukabageza amakuru ni mudutere iyo subscribe kuko tuyikunda cyane cyangwa ufata ayo makuru uyasharinge ku nshuti zawe noneho n'inshuti zawe zirushaho kumenya Rwanda Paparazzi TV ukuntu ikora numara kuduha subscribe ari ubwa mbere ukande no kunzogeraho ku ruhande guhera saa 11 ujye uba wahageze noneho ubundi urusheho kumenya neza neza igihe amakuru yacu agiraho guhera saa 11 kugeza saa 4 z'ijoro tuba turi kumwe turi kwidagadura twiyumvira amakuru ndetse tunareba nuko isi hagaze nibyo twiyemeje kandi tugomba gukora reka twihute cyane tujye mu ngingo z'amakuru zigiye kuba ziyageze aya ngaya hano rero tugiye kwa Ramzan muri Chocheni ndetse turebe icyo Ramzan Kadrov yavuze nyuma yuko abasirikare be barenga ijana bafashwe ndetse bamabandi bakanabicirwa muri Zapolizizia nibi inkuru muyibuka muri ibuka inkuru nigeze kubakubita ndi kubabwira ukuntu ingabo z'abanya Ukrain zabombaritse hano muri Zapolizizia mu cyumweru gishize ngirango ubwo bateraga Zapolizizia basaze barimo kurekura ikintu cyitwa amabombe aremereye cyane andi bakayerekurira mu birindiro by'ingabo z'Abarusiya ndetse aho bari n'abandi b'abasirikare ba Chocheni bari kumwe noneho bamwe bakaza gufatwa abandi bakabica uyu nguyu Ramzan Kadrov mu burakari bwinshi avuyeyo aravuga ati byanze bikunze ntabwo ati byanze bikunze ndasaba Zelensky arekura abasirikare bacu bafashe kandi mu maguru mashya ati rwose sindi bunafate n'umwanya wo kujya kwinginga cyangwa kubembereza ahubwo ndashaka nkimara kubivuga gutya yuko Zelensky abyumva agashaka ikintu akora nari nacecetse ngo ndebe ko hari ikintu ashobora kuba yakwibwiriza akaba yarekura abasirikare bacu bavanzemo nabo Burusiya ati mingibi nabikore vuba ati nari nategereje kwihererekanya ry'abasirikare bagiye byakozwe ngo numve ko n'abacocini bashobora kuba baratahiyemo ndetse n'abandi basirikare bari bari kumwe nabo b'Abarusiya ati ariko namenya amakuru yuko abangaba bo batigeze barekura abacocini bafashe ati byanze bikunze jyewe mu baguru mashya ndasaba Zelensky guhita arekura abasirikare bacu nta kindi kintu kibi cyari cyaba gukorwa uwo bamwise Ramzan Kadrov mu gikangato mu kanya turaje twinjiremo noneho turebe ndaza no kukwibutsa iyi nkuru ya Zapolizizia abasirikare ba Chocheni babagwa mu murambushi bamwe bakabica abandi bakabafata ikaze nguhaye ikaze rero we tugiye kuba turi kumwe nawe muri aya makuru aho waba uherereye hose jyewe biragoye kuba nashobora kuhamenya ariko kandi ndabizi ko ku mugabane wa Afurika hari ibihugu byinshi birimo Abanyarwanda nka Mozambique, Zimbabwe, Zambia ndetse nano hirya muri Zanzibar ndetse na Tanzania, Kenya, Uganda tutibagiwe na Congo ndetse na Congo Brazzaville aho hantu hose hari Abanyarwanda ndetse no muri Mali no kwa Muswati baruzuye baba bahari ndetse byanze bikunze bakajya bafata umwanya bakumva ku makuru avuga ku isi bagaca kuri Rwanda Paparazzi TV ibyo bagomba gukora barabizi ni ugukanda subscribe ndetse no kunzogera ubundi ukajya wiyumvira amakuru ava kuri Rwanda Paparazzi TV nkuko nari ndimo mbikubwira twari turi ku nkuru ya Ramzan Kadrov aho yari ari muri Chocheni agerageza gufata video ndetse isa n'irimo iterabwoba
izuba rimwe rikakaye cyane byo kugerageza gutera ubwoba umugabo witwa Zelensky. Ariko ikintu gitangaje nubwo uyu mugabo ibyo yavuze byose yasaga n'uwatangaga oda cyangwa asa n'ushaka guhabura Ukraine, nta kintu na kimwe byigeze bihungabanyaho kuri aba basirikare ba Ukraine cyangwa leta ya Ukraine. Ramzan Kadrov muri video twabonye yagiraga ati yewe ndababaye cyane kubw'ingabo z'abacocini zafatiwe Zapolizizia ndetse n'ingabo z'Abarusiya. Ati yewe iyo ntekereje ukuntu ingabo z'abanya Ukraine zafashemo abasirikare bari bari Zapolizizia, numva rwose ibi bintu ari ibintu bigayitse cyane ndetse binateye isoni. Gusa icyo nabwira leta ya Kiev nibagire vuba baturekurira abasirikare baba bacucini bafashe abandi baranabisha. Ibi ngibyo byo kuba mwaratwiciye abasirikare muri Zapolizizia ndabizi neza igiciro cyabyo mugomba kukishyura, niyo mutakishyura uyu munsi cyangwa ejo byanze bikunze muzabyibonaho ko ibyo mwakoze ndetse byanze bikunze bicyari bitanyuze mu mategeko, mugomba byanze bikunze kubiryozwa uko byagenda kose. Ndetse Ramzan ubwo yavugaga ibi ngibi yavugaga yuko ingabo z'Abarusiya ndetse n'iz'Abacocini bafite batabashije kuba barisha kuri wa munsi, bagomba gukora ibyo ibishoboka byose kandi kubwumvikane bakiboneye video bagatangira gupanga ukuntu bahita barekura abo basirikare. Niho yavugaga ati se ubundi ko mwahererekanyije abasirikare mu minsi ya vuba irangiye, kuki mwahererekanyije abasirikare ntimutange aba basirikare ba Cocini n'abandi b'Abarusiya, ahubwo mukarekura abandi bari bahamaze amezi menshi? Ati ibi ngibi kuki mutigeze mubasha kubitekereza? Ramzan Kadrov muri abantu benshi bamaze kumumenyera ko ari umugabo uvugira aho ngaho. Ikindi cya kabiri, ikintu kimubabaje ntabwo gitinda ataraba kugishira hanze. Yakomeje avuga ati niba Zelensky adashaka kuba hari ikintu na kimwe yahungabanaho ku rugo rwe ndetse n'ibindi bimwerekeyeho byose cyangwa se abashinzwe umutekano be, akuba nta kintu na kimwe yumva bishobora kuba byamugiraho kandi akaba yumva ashaka amahoro, nagire vuba ari kuri ingabo z'Abacocini ziri kumwe n'iz'Abarusiya baherutse gufata ubanza hari ku wa kane icyumweru gishize. Ati nagire vuba abarekure kuko twari tuzi ko agomba kubarekurana na bano basirikare bandi b'Abarusiya bari barafatiwe muri Ukraine. Ariko ikintu gitangaje nta no kubatekerezaho aba ngabo bari muri Abacocini, bavuga ati nabo bakwiye kuba barekurwa bagata, ahubwo bakomeje kubakanira ngo harimo no kubatoteza ndetse no kubafata nabi. Ati yewe ndababwiza ukuri, Zelensky wakaba bitekereza kabiri ukaba waburi kurekura aba basirikare ku neza. Niwanga kubarekura byanze bikunze tuzagutera kandi n'ibihe ibyo ari byo byose tugusanga aho ngaho muri Kiev, ibyo bizakugendekera byanze bikunze uzabyibona. Ramzan Kadrov akomeza abwira Zelensky ati hunga, niba udashoboye kuba warekura abasirikare bacu ukaba witeguye guhangana natwe, ati ndakugira inama ngo mbisubiyemo wakabaye uhunga vuba cyane ukava muri iki gihugu cya Ukraine. Ati kuko ni wowe utahiwe gufatwa bugwate, ati ariko numutarekura izi ngabo zacu byanze bikunze wicara uzi ko ufite baduyi bagera kuri batatu bose kandi barambirije kuba bakugwa gitumo bakagufata. Uyu ni Ramzan Kadrov niwe wakomeje kuvuga aya magambo ndetse agerageza kubwira Ukraine kuba byanze bikunze yakabaye itekereza kabiri ikarekura abafungwa bacocini bafashe ndetse n'abangaba b'Abarusiya ku munsi wo ku wa kane muri Zapolizizia. Ukraine ntabwo ikeneye kubimenya, nta nubwo ikeneye no kumva gutakamba kwa Ramzan Kadrov cyangwa n'abandi. Nta kintu na kimwe bigeze babasha kubasubiza, gusa dutegereje kuza kumva icyo bavuga babwira Ramzan Kadrov. Yewe ndahari nk'umusifuzi nta n'ikiri buncike, uko baza kubasubiza kose ndaza guhita nihuta nze mbibabwire kugira ngo turusheho gukomerezaho twumva amakuru neza. Uwiteka guhezagire, reka tujye mu yandi makuru.